Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ndabasuhuje. Turi kwa kabiri ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatanu muri 2020 muri studio za radiyo inkingi i Buruseli mu Bubiligi. Natumiye Engineer Ahayo Omar uri mu ntara y'Iburengerazuba mu Rwanda. Engineer Omar Ahayo, wiriwe, wakwibwira abakurikira radiyo inkingi? Nitwa Engineer Ahayo Omar. Nkaba mbarizwa mu ntara y'Iburengerazuba. Aho mbayo nk'umuruda nk'umurwanashyaka wa Ruda. Tugiye turi hirya abaruda, uzabumba mu Burasirazuba, mu Burengerazuba, uzabumba mu Majyepfo, mu mujyi wa Kigali, no mu Majyaruguru. Even naho ngaho uri barahari yuko wenda amaso yawe cyangwa imboneza ziba zitababona, ariko barahari hirya no hino. None Omar Ahayo, uri umurwanashyaka wa Ruda niko wambwiye. Ese abarwanashyaka ba Ruda mu Rwanda bifashe bate? Abarwanashyaka ba Ruda hano mu Rwanda kandi tuba tugiharanira kugira ngo bigende neza tubigereho. Uko bwije nuko bukeye tuba dushaka ibisubizo. Ibyo byose byagoye abanyarwanda tugira ngo tubishakire ibisubizo maze twese turi munsi y'uburyohe gusa. Ari nayo mpamvu wumva uyu munsi mpagaze mu ntara y'Iburengerazuba, hari abandi bahagaze i Kigali, hari abandi bahagaze hirya no hino, kugira ngo twese dushakire hamwe ibisubizo. U Rwanda dushakishe buryo ki twabigira paradizo. Ari nayo mpamvu uzasanga hirya no hino nanone tudahwema kugira ngo tugaragaze ibitekerezo bitagenda neza cyangwa se imiyoborere idahagaze neza ijegajega na demokarasi nyine tuyizahure kugira ngo u Rwanda rwose rugire paradizo. Subwo nkubajije ikibazo nk'umuntu w'umunyapolitiki wa Ruda, urambwira uti mu Rwanda nta demokarasi hari. Ibimenyetso bifatika bakwerekana ko mu Rwanda nta demokarasi hari nibi? Ibimenyetso ni byinshi cyane. Akarengane k'ibihekane kagomeje kugora abanyarwanda, kuko uwaje aje gukoraho icyo bitaga ngo ni akazu yagakuyeho ariko ashyiraho icyo bita umuryango. Uwo muryango rero ni wa muryango wemerera bamwe ko bagomba kurya abandi ntibarye, ni wa muryango wemerera bamwe ko bagomba kubona umutekano usesuye abandi ntibawubone, ni wa muryango wemerera bamwe bagomba gukora business bikagenda abandi ntibakore business, ni wa muryango ugenda buri kimwe cyose ushaka gupyinagaza igice runaka kimwe kugira ngo abandi muri uwo muryango ari bo bamuka gusa. Kandi demokarasi idasimbutse, ititaye ngo uyu ni mugufiya, ititaye ngo uyu ni muremure, ititaye ngo uyu nguyu agenda gutya, ititaye ngo uyu nguyu ni casuality, twese tukagira ubumwe. Iyo rero iyo byabaye mu muryango wo gutyo, niyo mpamvu haje icyo bita ishyaka Ruda, kuko ryo twese tugomba kurwanirana ishyaka. N'uriya twese turwanirane ishyaka kugira ngo ibyo byiza byose bitugereho, mbese bibe uburyohe bw'akataraboneka nk'uko dukunda kubivuga. Nk'umurwanashyaka wa Ruda, ureba ibibazo biri mu Rwanda. Ese nk'ubu hari icyorezo cya coronavirus, bavuze ko abantu cyatumye inzara bica ndetse n'imfashanyo zatanzwe zikaba zidatangwa neza. Icyo kibazo wakibwira wiki abumva radiyo inkingi? Ni ukuvuga ngo ubaje neza icyo kibazo cyawe ni icy'akataraboneka. Ni ukuvuga ngo icyo cya COVID-19 kimaze kugera hano mu Rwanda, ku butaka bw'u Rwanda cyasesekaye, cyangwa se umurwayi wa mbere nyuma yuko aje kuboneka kugira ngo bafunge twahonda twise iyi ngo niguma mu rugo. Ariko ibyo ngibyo byagize ingaruka nini ku banyarwanda, kuko urabona u Rwanda ni igihugu kidafite ingengo y'imari iba ikomeye cyane nk'aho ngaho wenda muhagaze cyangwa se mwicaye muri kuvuga uri. Byabaye rero ngombwa ko abanyarwanda benshi mbisubiramo benshi cyane bari batunzwe n'akazi ka buri munsi, abafundi, abamotari, abanyonzi bafite akazi gaciriritse, badafite akazi gahoraho ku kwezi. Bene abo ngabo nibo ba mbere kwikubitiro bakwanye ku baturarwanda, ugasanga bari kugenda babeshya ko baha abantu ibyo kurya kandi ntabyo irimo irica abantu benshi cyane. Hano inzara irimo, abantu barashonje, ndetse abantu barashonje binakabije cyane muri iyi minsi y'iki cyorezo cya COVID-19. Ugasanga rero n'uwo bavuze ngo barahaye, ugasanga bamuhaye
nk'ibigori, ifu y'ibigori bakabitanga nabwo nk'ibiro 2 bakabihereza umuryango w'abantu 10. Urabizi ko abanyarwanda turacyafite wa muco wo kubyara, dufite umuco wo kubyara benshi cyane, bagiye babyara benshi, ugasanga umuryango w'abantu 10 babahaye nk'ibyo biro 2 cyangwa 3 by'ifu ya kawunga, kandi bakayimuha panda yesu mu gihe cy'icyumweru cyose. Kandi nabo ugasanga n'ibyo ngibyo batanze ni ikindi kibazo, kuko biramanuka byagera mu nzego ntabwo ikintu rusange. Ni ibintu byagiye bigenda bihabwa bene abo ngabo nanone basa n'abakozi uwo muryango. Ntabwo ari ibintu rero wavuga ngo ni ibintu runaka babibona abandi runaka batagomba kubibona. Nk'igihe byatangira, igihe batangiye batitaye kuri icyo kibazo urimo, bakajya kwirirwa bakomanga ku nzu y'umuturage, bazi neza ko utari kujya mu kazi, barakwishyuza umutekano, barakugurisha agapfukamunwa ku mbaraga, kandi bazi neza ko nanone kugira wakoreye kubagura ako gapfukamunwa. Tugeze muri iki kibazo ntibigeze batekereza ngo tugishakire igisubizo dute, bo baracyashakisha kwa kundi bashaka ngo niyo nkunga ije icyo cyose babona kibonetse kijye muri bya bifu bya wa muryango gusa. Ntabwo ari ibintu rusange, ntabwo ari ibintu bashaka kugira ngo dusangire twese nk'abanyarwanda, ahubwo bamwe nibo bashaka ngo barya abandi bakomeze bicwe n'inzara, bamwe babi bitambo by'abandi. Urakoze cyane. Ndahita nkubaze ku kibazo cy'umutekano. Vuba aha ngaha nabonye abantu bakubitwa, daso, gitifu. Ese aho ngaho utuye mu burengerazuba, gitifu na daso bafite ubutegetsi buteye ubwoba, ibyo bintu bituruka he? Mbese wowe daso, gitifu, ikindi kintu cy'intangaza mu Rwanda nuko ntajya mbona bameye. Ese gitifu na daso baruta meya, cyangwa meya arabategeka? Ko mbona ba gitifu basa n'abafite itegeko rikaze hamwe na ba daso. Ubwo bubasha babukura he, Engineer Ahayo Omar? Icyo kibazo ni cyiza cyane abajije. Ni ukuvuga ngo abamwe nakubwiye bakoze wa muryango, ndagenda wenda nkunda kugarukaho, ushobora gusanga cyangwa se usanga ari we muntu wazanye executive amutereka hariya. Usanga bamwe muri famiye zabo hafi aho ngaho niyo wazanye uwo mudaso uyoboye daso amutereka hariya. Ugasanga rimwe na rimwe hari ubwo uzasanga uwo wise cyangwa se uwo nguwo twita ngo ni meya adafite ijambo ryo kuba yavuguruza executive, kandi ari munsi yiwe yakabaye ari umuyoborwa wiwe, kuko azi neza ko namuvuga zije zimukurikiye harimo gutakaza ako kazi, kuko rimwe na rimwe ntago aba azwi uburyo we yaje yakoze examen aratsinda, nubwo bidakorerwa ku mugaragaro ngo wumve ngo runaka ngo yatsinze examen, cyangwa se ngo wumve runaka yabonye akazi mu zihe nzira. Hari abantu bagenda agaterekwaho agomba gukora ibyo agomba gukora, ibyo yishe ni ibyo ngibyo, ibyo akije ni ibyo ngibyo, atari uko amerita kuba ari muri uwo mwanya. Niyo mpamvu uzajya gusanga wumve uyu munsi cyangwa ejo mudugudu yakubise umuntu, executive yakubise umuntu, daso byagenze gutya, ba executive bakoza amarorerwa ibi nibi byo ujye ubona hirya no hino birahari, kandi murayibona n'impuza na n'ingero nyinshi zirahari umuntu yatanga. Ariko ugasanga meya uri hejuru ntashobora kumuhamagaza ngo aze muri biramubwira ati biriya bintu wakoze ni ibiki, biriya bintu byagenze, kuko azi neza ko biri bumukurikire. Ugasanga ni karengane ku banyarwanda, kuko uwakabaye abikemura arabirebesha amaso ye, ntashaka no kubivugaho, ntashaka no kugira icyo abikoraho. Ugasanga abanyarwanda rero nibo bakomeje kugira ikibazo cyo kuba victime y'ibyo, n'uwakavuze ntagashoboye kuba yavuga, kuko uwakabaye gukemura ikibazo no guhohotera cyangwa se niwe ushaka kugukinagaza. Niyo mpamvu hakiri ubuyobozi burebera ku jisho runaka, sindakora iki ngiki kugira ngo sigasire umwanya wanjye w'ubuyobozi mfite aha ngaha. Ntabwo demokarasi yaboneka hano mu Rwanda. Umutekano uri nkene niko twabyita, kuko n'abapolisi bujya bibona kumva ngo barashe umuntu, ngo ngo yirukanse ngo baramurasa. Kuki barasa mu gituza cyangwa bakarasaho ari upfe, ntibarase mu kuguru nimba yarashatse kwiruka? Ari umuntu bavuga bati twashakaga kuki mu buryo byakoze bakaba yamurasa mu kuguru cyangwa sandi hana atari. Ariko kujya kumva uyu munsi polisi yarashe umuntu yapfuye, polisi nta na rimwe urumva bahamagaje ngo polisi yaharashe umuntu agapfa. Kuki bayihamagaze izi isobanure yarashwa gute na gute? Ariko buri munsi urumva yarashe umuntu yapfuye, bakubise umuntu gutya, bahohoteye umuntu gutya, nta muntu bibazwa. Icyo nicyo kibazo, kandi nicyo niyo mpamvu mvuga umutekano ni nkene, umutekano ni hafi ya ntawo. Ariko Ahayo Omar, tukiri kuri icyo kibazo cy'umutekano mu Rwanda,
hari ba daso, hari ba gitifu abo twavugaga, ariko hari n'abandi bariya bita ngo nabo ku marondo, ndetse bageze bashyiramo abo ku marondo y'umwuga, bashyiramo abo bita ngo nabunzi, bashyiramo abo bitwa abatwara sibo. Ese inzego z'umutekano mu Rwanda izo zose zikorana zite? Wowe ubibona ute, Omar? ni ukuvuga ngo hano ikibazo cya mbere wakaba uko byestaye usanga hari abo bita ngo ni bamutwara sibo, ariko bamutwara sibo ni nkamwe twitaga ba nyumba kumi, hari abo bita ironongo ry'umwuga. Ariko ikibazo usanga ibisambo bikomeye nibyo bisambo birirwa biba abaturage, nibo bisambo birirwa batesha umutwe rubanda hano hirya no hino, bakaba ari nabo bakuriwe n'abandi bita ngo ni abadaso, aribo bakorera ku rwego rw'umurenge. Nyuma yaho urumva haraza polisi n'abasirikare, ubwo gutyo basi kuzamuka niko bakagiye bakorana. Ariko buri wese arakora ibyo yishakiye, ibyo akoze uko abishaka. Ni nacyo nakubwiraga, ntaho ari butange raporo kuko azi ko ntari butange raporo. Niyo mpamvu arakora ibyo ashaka kuko azi ko nta n'ingaruka biri bumugireho, kuko azi neza ko akingiwe, azi ko nta kibazo ntacyo bimureba. Ufite icyo akoze azi neza ko umwanzuro afashe niwo wanyawo, kandi nta ngaruka z'umwanzuro afashe, waba ari mubi waba ari mwiza, bisa naho atitaye ku kiri bube cyangwa se ku kiza nyuma y'ibyo ngibyo. Bigatuma rero duhora cyangwa se abanyarwanda bahora bahangayitse, bari muri ubwo buzima, bahora bikanga. Ari nayo mpamvu nyine twabwira ngo impamvu hajeho cyangwa se twakoze ishyaka ruda riri ahangaha kuri ubutaka bw'u Rwanda, no kugira ngo turwanirane ishyaka dukure mu nzira abo ngabo biyise ngo ni abarwango nango n'umuryango, bashaka kugira ngo bakore agatsiko k'abantu bamwe gusa, bacungire umutekano abo bantu bamwe gusa, abandi nyamara bari kuba mu buzima bubi cyane. Turashaka ishyaka ruda ribeho, ariko kuko nkuko bivuga ngo Rwandan Democratic Revolution Democratic Advances, na demokarasi, ariko atari demokarasi isanzwe, ari demokarasi yihuse. Nimara umutekano ugere kuri buri wese, umutekano uhera ku muntu we ubwe, uzamuka ugere kuri bose. Nimba ari iterambere rije rizamuke rigere kuri buri wese, hatabaho kurobanura ngo uyu ni runaka uyu ni runaka, bibi ibintu bya buri wese yishime. Ni yemwe nabo ngabo hirya no hino urabizi ko hari n'abandi benshi babaye impunzi kubera impamvu z'umutekano, nkuko bajya kuza baje bavuga ngo tuje kuraho ikibazo cy'ubuhunzi, ariko bageze mu Rwanda ubuhunzi bwariyongeye kuruta ubwo icyo baje gukemura. Hari abandi rero bari aho hanze hirya no hino, aho muri hirya no hino ugiye bumva uranabazi bamwe namwe, bakaba barahunze ikibazo cy'umutekano nyine uri hano. Ibyo byose rero turagira ngo twebwe tubihindure, buri wese yibone nk'umunyarwanda nyawe, utikandagira, utagenda akebera agira ngo baranyica, baragira gute, baranyiba ibintu bye. Abazi neza ko afite umutekano uhagije kandi usesuye. Urakoze cyane. Reka nkubaze, wambwiye kuri engineer warize, ese ikibazo cy'imyigire mu Rwanda ko gikomeza gukemangwa, bavuga ko hari abana bagira mu wa kane mu wa gatanu batazi kwandika no gusoma. Ese Omar Ahayo, ibyo bintu nawe urabibonye? cyane ko nize mba mu mujyi wa Kigali, niho naho navukiye, atari aya prive. Usanga abanyeshuri ni benshi cyane, kuko ni nayo mashuri make, niyo mashuri yishuri asa naho atishyuza amafaranga, barayishyuza ariko ni makeya. Ugasanga abanyeshuri bose niho bajya kwiga, noneho ugasanga abasigaye babo nyine wa muryango nakubwiye n'abandi basa n'abifite, hakajyaho amashuri ya prive, akaba ariyo bajya kuba mu kwiga mu ubwabo. Bigatuma bandi nimba ishuri ririmo abanyeshuri ari bubashobore, kandi ejo cyangwa ejo undi mwaka, uko umwaka uza bakeneye kuwimura kuko bagiye kwakira abandi banyeshuri. Bigatuma iyo education ipa bagatabi nabazamuka n'umwana we no gutegura ikintu kimeze nk'ubucakara. Nanone nubwo bavuga ngo nta bucakara bukira, ariko basa naho ari cyo kintu, bisa naho bategura ikintu kimeze nk'ubucakara. Nimba umwana njyewe ubwanjye ndi papa, azi neza ko azampaka nkajya kumwahirira inka ziwe, kuziragira, guhinga, kumubera umuklani, akumva ko umwana wanjye nawe atajya kwiga mu ishuri ryiza, kugira ngo nawe azabeho, bakomeze babeho batarize nta education ihagije bafashe, noneho bakomeze bamere nk'abacakara bo kuzatunga imiryango y'abana babo, aribo babera nka ba manpower
hours, aribo bayede bakora imizigo, aribo bafite baguma muri bwa buzima bwo hasi kugira ngo bazabe bahatswe nanone n'abana babo. Ni ikintu cy'ubucakara gikomeye barimo barategura, ntabwo ari education ya buri wese nk'uko babahino batagira kuri ubu butaka cyangwa se batabibonesha imbere zabo za hano mu Rwanda. Hateguwe ikintu cyo kuvuga ngo uri umukene uyu munsi asa naho ari umucakara kuri runaka, noneho bisa naho bategura ko n'ibintu bigaragara ko bategura ni kwa kundi usanga bategura amashuri asanzwe abakene batishoboye, noneho ugasanga abandi bo abo babo b'uwo muryango natubwiye barabajyana mu mashuri ya prive akomeye ho barabona n'uburyo bakurikirana umwana wundi. Ibyo ngibyo bigatuma bandi ba hato na hato biga muri ya mashuri rusange bagenda biga nabi batabona uburyo bakurikiranwa. Bene ibyo ngibyo bikanatuma nanone bagenda bapfa kumwimura ave mu mwaka runaka ajye mu wundi mwaka, atari uko yabemeritaga, ahubwo ari uko bagira ngo atanga umwanya n'abandi binjire. Batuma rero naho ari ntabwo cyangwa se twabwita ko nta burezi, nta reme ry'uburezi rihari. Ireme ry'uburezi baba bize neza, babandi bose basigaye bazakomeze bababera abacakara, bababera abagaragu, bari mu cyiciro hasi bameze nk'abantu guhaga abandi. Manjye mperaho nkubwira ngo uburezi ntabwo. Urakoze. Reka nkubaza nanone, mu Rwanda yigeze kuvuga ikibazo cy'inzara cyane cyane muri ako karere k'iwanyu, naho ngira ngo barayivuze. Imeze iti inzara aho ngaho? Ese irakica abantu? Inzara irahari cyane rwose. Inzara irahari, bo bagira gutya bakajijisha bakajya hariya bakavuga ko nta nzara ihari, nta bukene, ibintu biri kugenda neza, ariko ni ibinyoma byo kugira ngo uri hariya uri Bwanacyambwe uri aho ngaho hakurya kure cyangwa Tamasimbi yumve ko nta kibazo gihari. Ariko ikintu bita inzara byemwe hirya no hino na mbere gato yuko iyi konfinamizamo, inzara yari hari, abari kurya ni bamwe n'abashonje n'abandi. Babandi bose bari mu cyiciro cyo hasi barashonje, kandi kugira ngo babone ibyo kurya biragoye cyane. Niyo mpamvu uwo muryango ukomeza kugenda wiharira inyungu z'ibiza byose, ugasanga nimba ari business nabo ngabo bayikora, utakoze ntabwo uri bubone icyo urya cyangwa se icyo uhereza umwana n'ibiki byose. Wajya gufunda akagupe cyangwa se wajya gufunda ko ujya gukora business yawe, barakunaniza. Ntiwemera ko hari ikintu wikorera, barakunaniza. Ibyo bigatuma duhora muri bwa buzima bwo kwizungurukaho bw'inzara ya hato na hato idashira. Urakoze. Reka nkubaze wenda kandi kabazo, uri mu ishyaka RUDA ariko wabonye ko FPR yaka imisanzu abantu bose. Ese nka uri mu ishyaka RUDA nawe utanga umusanzu muri FPR? Kuko imisanzu nayo igira icyo biyimbwiraho, ariko cyane cyane ndashaka kubaza koko niba buri muntu wese agomba gutanga umusanzu muri FPR. Okay, ubaje ikibazo cyiza cyane cy'akataraboneka. Ni ukuvuga bo babifata nk'itegeko nk'aho buri munyarwanda wese yakabaye ari mu FPR, umunyarwanda wese yakabaye afata amafaranga agomba gutanga ngo mu FPR. Nk'uko tuvuganye ntabwo bufite ko bagufunga? Icyo kibazo ntabwo ari icyo nakabaye ari ikibazo ngewe, kuko icyo nahagurukiye nicyo nakabaye nshaka kugira ngo nkomeze nirimbanire kugeraho. Ntabwo nakabaye mfite ubwoba yuko ndiho, ntabwo nakabaye mfite ubwoba ko tuvuganye, ahubwo icyo ngomba gukora cyangwa se kuzirikana ni icyampagurukije kandi nkagikora neza mpaka naho nasigara mu nzira. Ariko hari abo namaze gushyira, hari abamaze kujyana nanjye mu mujyo umwe, abo ngabo bakomereza aho ngaho ikigisha. Urakoze cyane twabona tukavugana na Radio Inkingi. Iteka akomeze abe hafi, anabambike n'imbaraga zo gukora akazi kanyu neza, kandi namwe mukomeze mu jisho rya rubanda.